ibihe byiza kuri wowe muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV wino amungu abanyarwanda Jesu kizo wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ari muranyihanganye amagripe amereye nabi pe amagripe amereye nabi kurwara ntaga ari ibintu mwo kabyaramwe kandi nta muntu utarwara mutagira ngo wenda ngo ni ngege nyine bizabaho ibingibi ni bya buri wese simbe nka wa wundi ufatanye icyorezo cyangwa akiteranye icyorezo n'ibindi bindi ndagira ngo mbabwire ko uwitwa Hope akariza n'imbara akariza n'imbara irakoze yari ibereye buryo gereza bucece we ntago byigeze bihwihwizwa cyane mama we yari turije na papa we bari turiza ntago babaye nka mama wa wundi uko bari bazi ko nyine umwana aba yakoze ikosa kandi buryo abana niyo mpamvu babita desamfa babereyeho gukosa bakababarirwa rimwe na rimwe cyangwa se wenda bakanahanwa bisanzwe kuko mbaba ari abana ureke wa mubyeyi ndabonye uvuga ngo umwana we ngarimo araryama kuri sima kaho Hope watari umwana w'abandi gukosa nyine bibaho ndetse no ku umuntu yababarirwa ni ibishoboka cyane ijana ku ijana cyane cyane noneho bikubitiye n'uko ari muri leta yacu nziza kandi menya kuba perezida wa repubulika akaba ari umubyeyi utanga imbabazi ibyo biroroshye cyane ku umuntu yababarirwa ku ikosa koze iyo bibaye ari ubwa mbere kandi bitabaye insubira cyaha ariko ntihagire umuntu ubyifashisha nk'iturufu yo kuvuga ngo reka kubera ko bibaye ubwa mbere ntagire na nahinja rike mpfinja rika nkura mu byeyi nabonye azabeshya beshya ngo umwana wenge ibiki n'ibiki anahimba himba garagaza amarira cyane biriya nyine nibyo bita gufenta gufenta kandi ntago bari byiza cyane urategereza ukareba koko ubutabera rigara bwo burareba bawufite imboni nyinshi cyane ko uzana n'abatanga buhamya mu gihe wowe umutanga muhamya bari umutima wawe gusa ndagira ngo mbabwire ko ibi bintu bya Prince Kidi bizakurura abantu benshi cyane nabo mutanakekaga bizakurura abantu benshi cyane ari nayo mpamvu nkunda kubwira abantu ati mu gihe investigation irimo irakorwa gutya abantu bose bari abehe gusa ikintu cya mbere ugomba kwirinda kubangamira investigation abiriya mbona ama YouTube channel mwe namwe akora ikintu ugomba kwirinda kutivangavanga cyane ku myanzuro ishobora kuba yatangwa n'iki yatangwa n'ubutabera kuko ubutabera ni abahanga bashyizeho abantu bagomba guhemberwa ibyo bintu so uba ugomba kwirinda ibyo bintu cyane mukareka guca imanza nk'abo ngabo nabonye ngo ni ba apotre mutabazi bashobora kuba baza bakavuga ku bijyanye n'amahomvu gusa ku mahomvu ku mahomvu ariko uwitwa ingabire vigitware urimo urasenya igihugu uw'imana anyesi nkusi urimo uraturaguritse igihugu akivuga uko ashaka apfobya jenoside yakorewe abatutsi ukaba utanatekereza no kuba wanamukumira ariko bamporiki yafungwa ukabigiri ugafata itabaza ugatabaza ukareba bica haga buduru ari aho ngaho harimo arabwejagura namuka ntunafate ikinonko ngo umutere bose wowe uri ibiki ko nawe uri inyangarwanda abantu baba bamaze kukuvumbura ubwo mbwira ni mutabaza pot wita potre abantu baba bamaze kukuvumbura bakagucisha mu ijisho bakakwihorera gusa nyine bakituriza ariko icyo nababwira cyo banyarwanda banyarwanda kazi ibi bintu bya ntuza byo biraza gukoraho abantu benshi ibi bintu bya Prince Kid ni shene ndende cyane kandi ni ukuvuga ngo uburyo bigiye gukora baraza kuza guhera 2014 Miss Rwanda igitangira kugaba horori n'abandi byose biraza kuza kugaruka ubwo batanga buhamya batangiye kuba benshi cyane ibi mbabwira nyine buri munsi nkunda kubabwira ibintu mukagira ngo wenda ngo ndimo ndababeshya cyangwa se wenda ngo barimo ndafinja rikangira gute ariko nyuma muza kuza kubona ko ariko kuri yesa iyi ni Gasuku Media TV nkuko nababwiye uyu ni abanyarwanda Jesu kizo wamipanga nkuko nababwiye icyogere mu nkuba umwami w'abagore iwanjyeho rwose gukora subscribe bari ubushake